Umwarimu yari ari muri kantine arimo kurya, nuko umunyeshuri aba araje yicara iruhande rwe. Nuko mwarimu aramubwira ati: "Nta nyoni yicarana n'ingurube." Nuko umunyeshuri aramubwira ati: "Niba ari uko, reka nigurukire." Hanyuma mwarimu arakaye cyane aravuga ati: "Nzamukuraho amanota." Nuko umwanya w'ikizamini ugeze, umunyeshuri arabitsinda neza rwose, yibonera 20/20. Nuko mwarimu abura uburyo amukuraho amanota. Hanyuma aramubwira wa munyeshuri ati: "Tekereza ko uri mu nzira ukaba ubonye umufuka w'amafaranga ndetse n'undi wuzuye ubwenge, wahitamo uwuhe?" Umunyeshuri n'ubuhanga bwinshi rero aramusubiza ati: "Njye nahitamo uw'amafaranga." Mwarimu niko kumubwira ati: "Uri ikigoryi, unanirwa guhitamo uw'ubwenge." Nuko umunyeshuri aramusubiza ati: "Buri wese burya atora icyo adafite." Nuko mwarimu arakaye cyane afata urupapuro rwa munyeshuri yandikaho ngo: "Ikigoryi, igicucu." Nuko haciyeho iminota 2, umunyeshuri aramubwira ati: "Mwarimu, washyizeho amazina yawe ariko wibagirwa gushyiraho amanota nabonye." Nuko mwarimu agize umujinya mwinshi niko kubwira umunyeshuri ati: "Sohoka kandi urirukanwe burundu mu ishuri." Nuko umunyeshuri asohotse rero arivugira ati: "Burya Imana ni nkuru." Nuko mwarimu aramubwira ati: "Ariko burya na Satani ntabwo yoroshye." Nuko umunyeshuri niko kumubwira ati: "Buri wese agira umwami akeza." Nuko mwarimu biramurenga, agira umujinya mwinshi cyane, abona ko umunyeshuri amurenzeho.